Zimwe mu ngamba zikomeye zo kurwanya COVID-19 harimo gukaraba intoki kenshi gashoboka ukoresheje amazi meza n'isabuni cyangwa imiti yabugenewe izwi nka sanitizers zikozwe ahanini na alcohol. Kuba alcohol ishobora gufata umuriro byoroshye nibyo mugenzi wacu ashingira agaragaza ko ishobora guteza ibindi bibazo. Mu gihe u Rwanda n'isi bihangayikishijwe n'icyorezo cya COVID-19, kuri ubu ngubu zimwe mu ngamba zihari ni ugukaraba kenshi intoki isabune n'amazi meza kandi inshuro nyinshi zishoboka. Aho bidakunze biba ngombwa ko wifashisha sanitizer. Izi zigurwa mu mafarumasi murabizi, ariko ziba ziri mu bwoko butandukanye. Hari iyingiyi igurwa mu mafarumasi cyangwa se no mu maduka atandukanye, hari n'iyi ziba ziri mu bwoko butandukanye. Ikiyo ngendereye kuri uyu munsi ni iki ngiki: irinde ko ushobora kwirinda coronavirus ariko ukajya mu bihombo by'iteka ryose ukazarira mu myotsi. Mabumvuze ibi, izi sanitizer zishobora gukurura inkongi za hato na hato. Urugero ikamere kuri iyi, ndakubwiye ngo ushobora kuyishyira hafi y'imbabura cyangwa se hafi y'umuriro cyangwa se umwana yifashe mu ntoki uzi ko ari imikino ugashiduka inzu yose yahiye. Ndashyira kuri ya sanitizer kugira ngo urebe ubugome bwayo. Tayari ubu yamaze kwaka, ariko wowe udukurikiye ntabwo umuriro uba ububona, ariko birimo kwaka. Dore urugero, wayibonye? Ndongera, baca umugani mu Kinyarwanda ngo uhandura umusaza aramwereka. Wabibonye? Urugero rero, nturi mu rugo cyangwa se ugiye hari utwo ugiyemo, umwana afite sanitizer yegereye gaze, yegereye imbabura, ngibi ibyakubaho. Reka iyi ngiyi nimuke nyikorere aha ngaha kugira ngo urebe ubukana cyangwa se ubugome izi sanitizer zifite. Wirinde. Asante sana. Wabibonye? Aha ngaha ushobora no kubibona. Noneho tekereza icupa rya gaze riba riri hafi inzu yose, Kabindi na Buki birugurabeho Matias, igihe uzajya guhamagarira inkongi zizabigeze kure cyane. Bivuze iki? Twirinde COVID-19, twirinde inkongi, tugire ubuzima bwiza. Raymond Murenzi ni umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuziranenge RSB, avuga ko kugeza ubu mu Rwanda uburyo buhari bwo gukaraba intoki ari ugukoresha iyi miti izwi nka sanitizers cyangwa gukoresha amazi meza n'isabuni. Asaba abaturage nibura kumara umunota nta kintu bakora igihe bamaze gukoresha iyi miti irimo alukoro ishobora kwaka. Ubuziranenge tubirebera mu buryo butandukanye, ariko wenda mise mvuga kuri icyo kibazo warumbajije kijyanye no gutwika, gishobora uko izo hand sanitizers zishobora gutwika abantu. Icyo nabivugaho nibyo, birashoboka cyane, kubera yuko zira hand sanitizers ntago ari amazi asanzwe, ntago ari isabune isanzwe, ni produit irimo alukoro. Alukoro rero ni kimwe mu binyabutabire gishobora gufata umuriro ku buryo bworoshye. Byumvikane neza yuko zira hand sanitizers zirimo alcohol inkeya ishoboka, ni 60% ziba ibigize zira hand sanitizers. Byumvikane neza yuko ibyo nari mvuze bijyanye na characteristics za alcohol ishobora gufata umuriro, naho birashoboka cyane. Alukoro muri rusange igira icyo bita flash points, iri hejuru, ni ubushobozi bwo gufata umuriro. Akenshi rero uyu muntu akoresheje iriya hand sanitizer aba afite n'ibyo asabwa. Ntago ari ukuyikoresha gusa ngo uhite ukomeza ibikorwa byawe bisanzwe. Ubundi abantu basabwa yuko iriya hand sanitizer irimo alukoro umuntu ayikoresha nibura akarabing cyangwa agafata intoki ze akashyiraho iya alukoro cyangwa se iyo hand sanitizer, akamara umunota wose nibura arimo aragerageza gutuma iya alukoro yuma. Kuko nyuma y'umunota umwe bimaze kuma neza ku buryo yakomeza ibikorwa bye. Bikaba binajyanye n'ubundi n'amabwiriza asanzwe yuko
kuyisiga mu ntoki bidahagije, aho ugomba gutegereza amasegonda hagati ya 40 na 60 kugira ngo niyo virusi ishobore kuba yapfa. Byumvikane neza yuko nyuma y'umunota umwe ubundi ntago ya rukoro bishobora gufata wa muriro. Nyuma rero y'uwo munota umwe ushobora gukomeza ugakora ibikorwa byawe kandi uwo muriro ntago wagufata, kuko ibyo navugaga bijyanye no gufata umuriro, kubasha gufata umuriro ku buryo bworoshye, ubundi ni umwuka uvuye muri ya rukoro niwo ubushobora gutuma umuriro uhura na ya rukoro cyangwa se na wa mwuka uvuye muri ya rukoro, hanyuma umuriro nyine ukaba wakwaka. Kugeza kuri ubu ku isi yose abantu miliyoni 2,656,391 nibo bamaze kwandura coronavirusi, 185,055 n'ijana na 56 bamaze guhitanwa nayo, na 779,815 bamaze kuyikira. Jean-François Regis Ndayisenga, BTN i Kigali. Aba baturage baravuga ko bari bagize amahirwe yo gutuzwa muri mudugudu w'icyitegererezo wa Nyundo wo mu karere ka Gakenke, ari nako bari bubakiwe na biyogazi zo kubafasha guteka. Cyakora ngo hashize igihe kirenga umwaka izi biyogazi zarapfuye zitagikora, ku buryo ngo kubona uko bateka ari ikibazo, bakaba basaba ko zakorwa kugira ngo bakomeze kuzikoresha mu rwego rwo kurengera ibidukikije. Biyogazi tukiyifite byari byiza cyane, washyiragaho nk'ibijumba 20 bikaba birahiye. None ubu turapfuneta dushakisha inkwi, twateka ibishyimbo bigahira nk'amasaha 3 cyangwa 4, ariko ku biyogazi yo gushize ibishyimbo isaha byabaga bihiye n'ingero zaratwunganiraga cyane. Biyogazi ukurikije ukuntu ihisha vuba twumvaga ari byiza cyane, byashingutsemo birafunu biracomokunga. Ubwo umwuka noneho ukajya kwigendera, ubundi mbere twaracanaga pe. Nk'ubu tuvuye guca inshuro tugashyira agakoma ku ziko kakaturaburo, none nuko manza kujya gutasha udukwi tubiriza mu binani turi kubohereza ngo aje gutasha izi ngizi, ariko ibibagazi gihari ntabwo twari tugitashe. Umuyobozi wungirije w'akarere ka Gakenke ushinzwe iterambere ry'ubukungu Niyonsenga Aime Francois avuga ko abaturage batujwe muri aya mazu batashoboye kubungabunga neza izi biyogazi bubakiwe maze bituma zipfa. Cyakora ngo bagiye kohereza itsinda ry'abatekinisiye babishinzwe kugira ngo barebe ikibazo izi biyogazi zagize, hanyuma akarere kishakemo ubushobozi bwo kongera kuzisana, ariko kandi ngo basabe n'abo baturage kugira uruhare rwo kuzibungabunga no kuzitaho kugira ngo zitazongera gupfa. Kubera yuko usanga biyogazi imwe ihuriweho n'abantu bane batuye mu nzu muri ariya mazu abarimo imiryango ine, usanga habaho hagati yabo haragiye habamo ubwumvikane buke, ntibagabane inshingano ngo umwe avuga ati uyu munsi ni njye urakora, ejo hakora undi, ejo hakora undi, ahubwo ugasanga bose baricecekeye bakamva yuko ari ibintu hari bigomba gukora ntawe ubikoresheje. Icyo rero niyo mbogamizi ya mbere yabayemo, kuko wasangaga byaragiye biziba. Ubu icyo tugiye gukora nk'ubuyobozi bw'akarere, tugiye kongera twoherezeyo itsinda ry'abatekinisiye baturebere koko ibyangiritse ni ibihe, bishobora gusanwa ku kigero kingana iki cyangwa se bishobora gusanwa n'ubushobozi bungana iki, hanyuma icyo nikirangira twishake mu bushobozi nk'akarere bikorwe. Ariko dusabe ababishinzwe nk'uko twaganiriye, tubasabe ko babigira ibyabo. Mu rwego rwo kubungabunga no kurengera ibidukikije, Leta y'u Rwanda yashyizeho gahunda yo gukoresha biyogazi n'ubundi buryo butandukanye bwifashishwa mu guteka, hagamijwe kurondereza ibicanwa no kurengera ibidukikije. Ibi bikaba byaragiye bikorwa hirya no hino mu gihugu, ndetse n'abo baturage baturiwe mu mudugudu w'icyitegererezo wa Nyundo mu karere ka Gakenke bakaba bari bubakiwe biyogazi zo kubafasha, aho bavugaga ko ntako bisa kubona amase abyazwe ingufu zibafasha guteka, gusa ngo mu gihe izi biyogazi zakongera gukorwa bikazakomeza kubafasha mu mibereho ndetse n'iterambere ryabo. Gaston Nirembere, BTN TV mu karere ka Gakenke.